Hey my people, bimeze bite? Ni umuhungu wanyu ugarutse none nje kukwereka uburyo wavugana n'umuntu uwo ari we wese ku isi, kuba uzi ikinyarwanda gusa mukaba mwavugana uwo ari we wese ku isi. Nkurikira kugeza ino video irangiye nkwereke uko bikora sasa. Uraza tuvuga mugiye kuvugana nyine ni urugero. Ukaza ugahita uza hano nk'ugiye kwandika nyine. Gategereza. Hano ureba hano hejuru kuri keyboard hari utuntu tw'utuzu tune nyine urimo uratubona utuzu tune. Tudukandaho. Sorry gato ntabwo ari byo bije reka dusubiremo inyuma. Urabona utuzu tune hano. Tudukandaho. Marazi bitari byo sorry. Arazi bitari utuzu tune urimo tubona hejuru tudukandaho. Dore noneho turaje sasa. Reba hano handitse ngo translate. Utuzu ukahakanda sasa. Ariko nyine kubera ko bisaba mega urabanza ugafungura mega nyine. Bisaba mega. Noneho warangiza ukaza ugahitamo ururimi. Wowe wivugira ikinyarwanda uraza nyine ugahita ugihitamo. Cyo irindi menyesha kwihitiramo ikinyarwanda. Uwo muntu yumva ni urugero icyongereza. Ugahita ukagihitamo. Warangiza ukaza ukandikamo. Mwaramutse. Ugategereza bikiyandika. Urabona ko bise biza nyine. Ubaye utumva icyongereza nyine wakwandikira mwaramutse mu kinyarwanda bikiyandika good morning. Ukandika irindi jambo wenda ndagukunda. Urugero I love you urabona kuriza. Reka duhindure urundi rurimi tuvuga uwo muntu wenda yumva igishinwa Chinese. Twandikemo wenda good morning. Sorry gato mwaramutse. Niba uzi igishinwa kuko mwaramutse ni kuri abayandika gutya. Mwaramutse no kuri abayandika niba uzi igishinwa. Sasa rero ibi bintu ukuntu bikunda iyo ufite keyboard ya Gboard nyine. Ni keyboard isanzwe zo mu telefone yose ya Android nyine. Niba aka kantu utagafite kora subscribe. Nurangiza uhita unyandikira kuri nimero ya WhatsApp ngiye kubaha mu kanya gatoya nyine uri bubone kuri iyo screen yawe uhita unyandikiraho ati ntabwo nyifite ya Gboard nyine. Ndahita nkubwira uburyo uyibona cyangwa ujye kuri Play Store uyidownloading nyine. Nibya ntuyidownloading bikanga uhita unyandikira kuri ya nimero ya WhatsApp nyine ariko nyine wibuke gukora subscribe. Turi kumwe ciao.